izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo yo ku cyumweru cya 16 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya B. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 23, umurongo wa mbere kugeza ku wa 6. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa 2, umurongo wa 13 kugeza ku wa 18. Ivanjiri yanditswe na Mariko, umutwe wa 6, umurongo wa 30 kugeza ku wa 34. Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Baragowe abashumba batererana ubushyo bwanjye bukagwa mu rwuri, uwo ni Uhoraho ubivuze. None rero Uhoraho Imana ya Isiraheli avuze atya ku bashumba baragiye umuryango wanjye: nimwebwe mwatereranye ubushyo bwanjye murabutatanya ntimwabwitaho. Nyamara ariko njyewe, uwo ni Uhoraho ubivuze, ngiye kubahagurukira mbahanira ubugome bwanyu. Njyewe nzakoranya ayarokotse mu mashyo yanjye, nyavane mu bihugu byose nayatatanyirijemo, nyagarure mu biraro byayo maze yororoke. Nzayashinga abashumba bayaragire, kuva ubwo ntazongera kugira ubwoba cyangwa ngo kangarane, kandi nta na rimwe muri yo rizongera kuzimira, uwo ni Uhoraho ubivuze. Igihe kiregereje, uwo ni Uhoraho ubivuze, maze nzagoborere Dawudi umumero, umwuzukuru w'indahemuka, azaza ari umwami ufite ubushishozi kandi uharanira ubutabera n'ubutungane mu gihugu. Ku ngoma ye Yuda izarokorwa, maze Isiraheli iture mu mutekano. Izina azitwa niri: Uhoraho ni we butabera bwacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Isomo rya kabiri, isomo ryo mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi. Bavandimwe, ubu ngubu muri Yesu Kristo mwebwe abari kure y'Imana kera, mwigijwe bugufi yayo mubikesha amaraso ya Kristo. Koko rero niwe mahoro yacu. Abayahudi n'abatari bo yabahurije mu muryango umwe, maze aca urwango rwabatandukanyaga rwari rumeze nk'urukuta ruri hagati yabo. Yakuyeho itegeko n'amabwiriza ariherekeza, kimwe n'imigenzo yabyo, kugira ngo bombi, ari Umuyahudi ari n'utari we, abahindura umuntu umwe mushya muri we, bityo agarura amahoro, maze bombi abagira umubiri umwe, abagorore n'Imana, abigirishije umusaraba we, awutsembeshe inzangano zose. Yazanywe no kubamamazamo inkuru nziza y'amahoro, mwebwe mwari kure kimwe n'abari hafi. Ubu rero twese uko twari amoko abiri, tumukesha guhinguka imbere y'Imana Data, tubumbwe na Roho umwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe intumwa zivuye mu butumwa bwazo ari nabwo bwa mbere ziteranira iruhande rwa Yesu, maze zimumenyesha ibyo zari zakoze byose n'ibyo zari zigishije byose. Nuko arazibwira
ati nimuze ahitaruye hadatuwe maze muruhuke gatoya. Koko rero abazaga n'abagendaga bari benshi bigatuma batabona n'umwanya wo kurya. Nuko bajya mu bwato bambukiranya ahantu hadatuwe bagira ngo biherere. Abenshi mu bababonye bagenda barabamenya, nuko baza ku maguru baturuka mu migi yose bahirukira ndetse barahabatanga. Yesu amaze kwambuka abona iyo mbaga nyamwinshi y'abantu, abagirira impuhwe kuko bari bameze nk'intama zitagira umushumba, atangira kubigisha byinshi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.